Shatwa tuje kukubwira ko bakwirukanye ku kazi. What? Akundi bucya abahungu mushyigikirana. Shanaga ari ugushyigikirana. Ese wabona mugenzi wawe ibibazo bimubayeho? Uraje. Nta kibazo. Sawa. Mo. Papa waraje. Nizere kumeze neza. Meze bobe. Okay. Ngize ukuri uratwite cyangwa ntabwo twite? Cyo koza abakobwa baragwira gusa ngiye kwihangana sinzigera nabibereka guhimana se ko nanjye mbizi n'ubundi kazare gakora nta nubwo yibuka ko nanjye wakamurangiye birasa ziko njye ntamwirukanisha tureke no kumwirukanisha n'ibintu akora nta nubwo yabyigiye nuko njye yabimushyizirishijemo so akomeze namubwira iki nzamwirukanisha none ndebura abukobwa atereta hazongera gukura amafaranga yo kubabeshya beshya biteze kunde ucecetse ubundi muri iyi minsi ufite ibibazo mwana wanjye
Iba mukobwa wanjye ufite ikihe kibazo koko? Ngaho mbabarira umbwire basi. Mama nta kibazo. Oya uragaragara ndakuzi. Uri umwana wanjye narakwibyariye. Ndakuzi ufite ikibazo sinakuyoberwa. Basi mbabarira umbwire. Mbwira mugire inama pe. Nta kibazo. Oya uragifite we wimbeshye. Nta kintu na kimwe wigeze umbwira. Ahashize waje uri kurira ukubita inzugi ubugiye mu buriri. Ubundi ufite ikihe kibazo? Cyangwa sha baguteye inda kutangiye kuntera ubwoba koko? None nimba atari byo ni ikihe kibazo ufite? Mama nta kintu ufite cyo kuba. Oya urambwira ndi mama wawe kandi ndakumva. Wowe mbwira ikibazo ufite nta kibazo bitwaye pe. We wanambwira nkakugira inama nk'umubyeyi. Ariko kuzukarakara ukaza ugaceceka gutyo gusa nanone nta muti wajya. Agahinda kazakwica mwana wanjye mbabarira umbwire. Kabaye. Sha mva mukobwa wanjye mumaze kunanira pe. Umukobwa namwinginze ambwira ikibazo afite kandi kubona ko afite ikibazo nawe urabibona. Ariko pe yanze kumbwira. Giye gusa ndabona ibyanyu ntabimenya ubwo nawe kuba muri abavandimwe wenda rakwisanzura hakubwire reka ngiye nigendere ngamubaza akwisanzura hakubwire. Ndabugumira ikibanza kubwira mama. Ko yenda njya nkukatira ngaho noneho uyu munsi mbwiza byagenze bite? Sisi ndabizi urabizi. Kubwira ikibazo cyanyu. Nese nyine ikibazo ufite ni iki ngiye nicyo nibaza. Wenda ikibazo cyawe ndacyumva pe ndakizi ariko si ikindi gituma iceceka ni ikihe kitatuma ubyigira mama? Kubwira ikintu mama ntungwe gukeka ko n'abantu ntwite. Sure. Kuko se nibyo uratwite? Byaba ari iki se mu muryango? Sinzi uko nabikubwira. Ngize ukuri uratwite cyangwa ntabwo utwite? Halo? Sha Miri. Salam. Umva se mwana. Jewe nahageze nakubuze ndi kwawe. Okay. Sawa noneho nta kibazo banguka. Imeze bite ubundi? Ni sawa. Nese kubera iki waje ntumbwire wari kubambwiye kare hose. None se isaha twahanye. Isaha twahanye se kubera iki wavuye twavuganye ngo iki sinakubwiye ngo nuza kuva ku kazi zambwire. Nawe koko ubundi wowe ubona uba wanigirije izuba ubona ritakwisha wagiye ufungura kamera n'abandi bose. Reka njye nifungira ariko oya ntukajye uniga ibyo se n'ibiki. Ahubwo nawe reka nifungira. Oya ariko nawe ntukajye ugira akavuyo kenshi. Ndi kukubwira ngo izuba rimeze na natufunga ubwo nibingi. Ariko mba numva ufite. Oya nibingi umuntu zagara we. Nta byazagara. Ako se ubwo tujye kurabira Imana. Tugende. Si wamuvugishije? Ntabwo nkivugana nawe urabizi. Ntapfuye ikize. Singo ngawurire umbaza nk'ibyo ibyo ntabwo bikuyacishwa ngaha tugende. Ukajya umbaza ibintu. Ngakabiro. Genda. Yes. Sigaho tereta sanga ahubwo amakuru uzayampe neza. Ubusarimo. Wiri. Salam. Shani sawa kabisa. Nawe ndabona umeze neza. Ntacyo wawe kabisa. Umugeze wose aya masaha ntabwo bisanzwe. Miri wamubwiye. Muburi iki? Kubona ntazi ibyo ari kubisa. Nyine uje kukubwira ko bakwirukanye ku kazi. What?
ku kazi bakwirukanye. ntabwo bibaho gusa ari njye nawe wakabimenya imbere ninde Brice Barase mwana wigeze ureba kuri groupe y'akazi? Brice ari njye nawe ninde uyobora undi ku buryo wamenya mbere ko banyirukanye. Shari rero nyine uraza kubimenya neza nugera ku kazi. Gusa ntabwo negeze uyu munsi nta data negeze ngura. None se ninde ubatumye? Boss twebwe yatubwiye ngo tukugeze iyo nkuru. Sinzi uko byakira, sinzi nuko buri bubifate. Reka banze ndebe kuri groupe. Mfungure connection tu. Sha urahita ubona ubutumwa bugufi bukugeraho. Oya reka nze ndebe. Ariko wiri nubwo bamwirukanye. Niwe babiteye. Undi sawe yagiye mu bukobwa bakorana. Sha nta kibazo. Usanze bimeze bite? Reka ndebe wangu, reka ndebe. Ewa. Ntabwo byoroshye tu. Nta nubwo nanabyumva. Nta n'ukuntu nakwiruka. Wasa niwe witeye umwaka. Ubundi bishaka niborera. Remove. Ntibigutungure none. Bibaho irahinduka hita. Ahantu harimo akagambane. Brice. Ahantu harimo akagambane kandi Sha warakize reba abantu bawibera. Ni Burayi. Brice nini nakumva. Nubundi. Sha urakoze rero. Bye. Sha ntari bikabisa. Mbona wowe wirakaje. Noneho nanjye randakari. ibibazo ndi uwo muhungu we n'ururwanda. Twaje utazi bya sheri wawe. Twaje kumugezayo ngo yamubayeho. Inde. Akundi gucya abahungu mushyigikirana. Sha ntago ari ugushyigikirana. Ese wabona mugenzi wawe ibibazo bimubayeho wowe ukabyifatamo. Ejo se singewe. Kane igende. Aho genda. Ibyanyu nyine ibyo nibibareba ntabwo bindeba. Sawa nyine. Sandra kuko usura twite Sister ntabwo ni gusa nuko mama yabiketse. mwese ukeka ko impamvu yabiketse ari iye Ntabwo mbi. uri gucira se uri kuruka se ufite umuriro bimeze bite Nta na kimwe. gituma akeka ko twite Ashaka kubona ndi muri iyi mode kubera Mike akagira ngo koko ndatwite. ese koko uracyishyizemo Mike by'ukuri aracyakurimo mu mutima ku buryo wumva ko washishikazwa nawe. Mike ndamukunda. Uracyamukunda? Ndamukunda. Icyo nakubwira cyo mana yanjye sinzi gusa umwivanemo neza umuntu utagukunda ukaba Sister urakoze inama zanjye zimenyereye. ariko koko uzi ko Sandra ashobora kuba atwite. Mama bimeze bite? Sawa pe wowe tumeze ute? Meze neza sister n'iki ngo byagenze bite kare? Eka sister wawe we sinzi pe amaze kunanira ariko mureke. Biya se naza nyine we byose bizasobanuka pe. Azaza. Hada? Siri, ummiteze. Uraje? Nta kibazo. Sawa. Noneho umwana bigiye kurya isi. Wabonye tujye kumwitegura ahubwo adasanga twicariye hano hanze. Urukweto gusa nyine abantu ngo tugende. ariko cyane aho urinjazwa ubwo se ushimishijwe n'iki tugende Ugiye kwambara neza reka? Aha. Ko usubaza ubwira iki? Papa we yaje rwose nta Ubu kibazo. sister ntacyo kimbwiye. Yagenda atagenda. Ndagiye kumwitegura nyine nuko yararaje Cyiza, thank you so much. Yeah, I don't love this. ariko urishimye ko